abantu bashobora kubana bagahura n'ikibazo cyo kutabona urubyaro. Yego. Ibyo bikababera intandaro yo gusenya. Bashobora gukora ikibazo cy'uburwayi. Yego. Umwe muri bakarwara. Indwara yariyo yose, hari indwara nyinshi zitandukanye. Bikababera igisitaza n'igihato cyo kugira ute cyo gutanga. Hello ladies and gentlemen, this is Noah Talk TV. Jendi Noah Niyitanga, ndabashimira kudukurikira kuri Noah Talk TV. Ikiganiro ni impamba y'ubuzima, dukora kuri inspiring, motivation, relationship issues, tukavuga ku ijambo ry'Imana, dukurikire tujye tubana ku mpamba y'ubuzima, aricyo kiganiro tunyuzaho kuri Noah Talk TV. Ibiganiro byinshi byubaka, bihindura ubuzima bw'abatuye isi, bizamura ubuzima, biboostinga confidence, biboostinga energy. Buri munsi dukenera koga, niyo mpamvu ku mpamba y'ubuzima dukenera buri munsi kumva impamba y'ubwo buzima. Turagukunda cyane, niba udukurikira kuri Noah Talk TV, ukore subscribe, share, comment. Welcome all, turabashimira. Be blessed and thank you so much. Hello ladies and gentlemen, ni Mr. Sisco rero nk'ibisanzwe cyangwa Dashimu muto. Njya ngunda kubabwira rero ko muri abantu badasanzwe, niyo mpamvu mbakunda bidasanzwe. Gushimira wowe ukurikirana ibiganiro byacu ducishaho umunsi ku wundi. Respect kabisa, respect. Urakaza neza rero Noah, guturuka kuri Noah Talk TV. Umaze igihe kinini rero utagaragara kuri kamera, umaze igihe utaza kudusura kuri The Future Voice Online TV. Urakaza neza, umeze cyane. Meze neza, na mahoro, nta ngorane, ibintu bimeze fresh. Kuri The Future Voice Online TV nari mbakumbuye, na Dashimu mutoya. No kuri ariko uyu munsi ndabona nta myuka ufite kabisa. Oyangiye myuka ndayihorana. Umwuka urahari, nta ngorane. Ahubwo nuko nyine umuntu yagitangira, nyine ziba ari intangiriro. Ahubwo wowe mbwira, uyu munsi turaza kuvugana kuki twihuse cyane, ariko mbere yuko dutangira kuvugana turabanza gushimira cyane abantu badushigikira, abantu bakora subscribe, abantu baduha comment, abantu basharing ibyo dukora. Thank you so much and be blessed. Turabashimira cyane. Turabashimira cyane, murakoze cyane. Uyu munsi rero hari ikintu maje kubona, duheruka kubona ku ma social media bivugwa yuko Gitwaza yaba yaragiye mu Burundi kandi ngo yaramaze igihe kinini atajyayo. Ayo makuru wabo yazi? Intumwa Apotre Paul Gitwaza, wenda mbere na mbere ku bantu batamuzi, niwe muntu washinze icyo twita Authentic Word Ministry. Yego. Igizwe n'ibice bibiri. Harimo igice cya economy, cy'ubukungu, aricyo kirimo televiziyo nka Authentic TV. Yego. Benshi barayizi. Harimo n'amashuri yagiye yubakwa, ibitaro. Ariko hakabamo n'ikindi gice kivuga butumwa aricyo bita Zion Temple Celebration Church. Yego. Iyo ariyo n'abantu benshi bamumenyeho kuko niwe wayitangije muri za 99 gutyo, bahereye muri Kave i Remera. Ubu rero iyo Zion Temple Celebration Church iri ku isi hose, iri mu bihugu byinshi byo ku isi. We ubwo agera mu Burundi yavuze ko ahantu hambere yahereye Zion Temple ari mu Rwanda. Yego. Ihita akurikizaho ayijyana hehe mu Burundi. Bari muri anniversaire y'imyaka 25, nukuvuga ngo ubwo yagiye 2001, mu gihe mu Rwanda yatangiye 1999. Bivuze ngo ari mu Burundi yaramaze imyaka 12 atagerayo, kuko yaherukagayo 2014. Yego. Muzi ko nyuma ya 2014 hahise haba imvururu mu Burundi zari zishingiye kuri manda ya kabiri y'umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza. Igihugu kijya mu mutekano muke, abantu benshi barabizi. Rero kuva icyo gihe kugeza ubu ntiyari yagakandagiyeyo. Rero kugera mu Burundi akakirwa byateje polemique ku mbuga nkoranyambaga. Yego. Hari ababibonyemo ko ari ikintu cyiza, hari ababyibajijeho. Yego. Nk'urugero hari nk'abantu nk'abo bita ba Magashi, nk'abo bita ba Pastor Claude, bibajije ngo kuba intumwa y'Imana Apotre Paul Gitwaza ari mu Burundi kubera iki, kuko
hari abandi bantu uzi ko mu Burundi hari uburyo butabanyemo neza n'igihugu ku buryo ki hari abandi bantu bagerageje kujyayo bo bakabangira n'abantu bakibaza se kuki we yagiyeyo bikagira ute bigakunda muribuka ko ntekereza ko ari mu myaka nk'ibiri ishize Apotre Mignoni yagerageje kujya i Burundi yego biranga yari yateguye igiterane yohereje na delegation biranga barabyanga ariko Apotre Gitwaza we yagiyeyo biremera noneho muzi yuko hariyo n'itorero Zion Temple ribayo ari naho ari gukorera igiterane ari gukora avuga igiterane kivuga ngo haguruka ugende ubu kiri kubera mu Burundi kireza ko amaze yo hafi iminsi ne niyo buriya cyarangiye ejo ku cyumweru nibwo yarariyo ahakoreye ibikorwa byinshi cyane rero Apotre Paul Gitwaza ubu ari mu Burundi ikindi kintu cyateje polemique ni uburyo yatangaje amahoro ku Burundi avuga ko nta guciye mu ijambo no buriya urabona ari ikibazo kuba yajya mu Burundi nk'intumwa y'Imana nk'umukozi w'Imana nekereza yuko umuntu ukorera Imana by'ukuri aba atari related na politics yego nekereza ko umukozi w'Imana na politike ari ibintu bibiri bigomba kuba biri difference yego kuko hari umunyepolitike hari n'umukozi w'Imana yego kuba yajya mu Burundi nk'umukozi w'Imana ngiye numva nta gitangaje cyaba kirimo kubera yuko afiteyo n'umurimo w'Imana ntabwo ari umuntu ugiye gutangira imprinting yo church afiteyo church yego imaze imyaka 25 years ndetse yayoborwaga na mukuru yego nubwo yaje kwitaba Imana ariko iyo church iri i Burundi numva rero kuba church yaba iri i Burundi umukozi w'Imana akajyayo I think it's not a big deal yego kandi ageze mu Burundi nawe hari muzabikurikira kuri Nowa Talk TV hari ikiganiro kiriho ubwo yaturaga amahoro ku Burundi aba ko Burundi bugomba gukomera yibaza uburyo ki Uburundi ari igihugu gifite imitungo kamere munsi y'ubutaka ariko kikaba kirushwa umutungo n'igihugu cy'Ubudage bwa kabiri ku isi mu bukire kandi mu by'ukuri Uburundi bufite umutungo kamere ukubye inshuro nyinshi w'iki w'Ubudage ari ijambo rya Dashimura izira Dashimura mukuru wawe yaravuze ngo umuntu ufite zahabu mu mutwe asumbya ubutunzi n'ubukire ubufite zahabu muki mu butaka abazungu nta zahabu bafite iwabo ariko mu mutwe wabo irimo bituma bagenda kuyikura muri Kongo n'ahandi bakayitunga ushobora gusanga isoko ricuruza zahabu ritabarizwa mu bihugu bigira ute biyicukura cyangwa se biyifite n'isoko ricuruza peteroli nyinshi ntago ribarizwa mu bihugu biyicukura rero we yibaza icyo kibazo atangaza amahoro ku Burundi ariko akavuga ngo sinitaye kubivuga kuri social media sinitaye kubivuga muri politike icyo nitaye ni ijwi ry'Imana ndiho ndagira ute ndiho ndumva ijwi ry'Imana ndiho ndumva kandi ndabizi neza ko abantu bose babizi ko Apotre Paul Gitwaza ari mu bakozi b'Imana bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda cyane ndetse no ku isi hose uriya mu Rwanda hari abakozi b'Imana batatu wavuga ko aribo pillars bakomeye cyane yego wambaza ngo nabaye number 1 ni Apotre Paul Gitwaza birumvikana yego hakurikiraho Apotre Ndagijimana Yoshua Masasu washinze Restoration Church hakurikiraho Apotre Mignoni yego Apotre Mignoni nawe afite icyo bita Women Foundation yego akagira n'itorero ryitwa Noble Family urukuba nyine Apotre Mignoni ubona ko akora ibintu bya gikire biri high level classic ni nampamvu n'itorero ryitwa Noble Family Noble nekereza kubyumva yego Noble aba Noble urumva kera mu gihe cy'ubwami habagaho class 3 hakaba habagaho bita aba peasant hakabaho abo bita aba middle yani abantu muri middle class no hakabaho n'abo bita aba clerk n'abanobo rero yabaga imiryango y'ibwami n'abandi bantu bakomeye mu bwami nibo bita noble rero yavuze ngo Noble Family Church we yumva ko umuryango akaba uri noble no itorero rye naho ngaho rishingiye nawe n'umwe mu bapotre bakomeye mu Rwanda rero kuba Gitwaza ari mu bapotre ukomeye mu Rwanda kandi akaba ajya ku isi hose kujya mu Burundi ku bwanjye nta kibazo kirimo nta kibazo
kandi none n'Uburundi bwaramwakiriye and I think n'abandi nta kibazo babigiraho. Yagezeyo atangaza amahoro, akora ivugabutumwa nk'umuvugabutumwa wundi wari we wese. Ntekereza ko yarisoje ejo, ararisoza aragenda. Ibyo rero ni ibintu biri trending, biriho byo kwibaza none Gitwaza ko yagiye mu tumajiye kubona n'amavideo menshi inyubako ziri gushya bakahita babihuza gati ko batangaje amahoro, tukaba tubona inyubako ziri gushya. Nabibonye ku masocial media bira trendinga cyane. Ngo Gitwaza nyuma yo kuva yuko Uburundi buzagira bufite amahoro, Burundi ari amahoro masa, Burundi ibintu bigomba kuzagenda neza, Burundi ibintu bimeze neza, inyubako yayisishya. Hari inyubako ikomeye rwagati mu murwa mukuru Bujumbura, nibagize izina rye ariko yayise ifatwa n'inkongi y'umuriro. Mu by'ukuri imvugo y'Imana twese dukora, we Sisco wewe mbona nazi byawe neza ariko ko yayina kose naho urasenga. Ariko mu by'ukuri Imana hari igihe ujya gusenga ikakubwira ngo ngiye kuguha ibiryo, ugiye kurya ugira ute uhage, ariko watastiri ukaburara. Byo nta muntu wabyabaho cyane. Imana yabwiye Aburahamu ngo nguhaye urubyaro, akubita imyaka 90 tarabyara. Imvugo y'Imana ni ikintu gitangaje. Kandi buriya kuba inyubako yashya, ibintu bishobora gutwika inyubako ni byinshi. Inyubako ishobora gushya atari ikibazo cyuko ari ikibazo cy'amahoro. Ntibuka muri Amerika igihe hashya hafi state yose. Ngo ugushya ishobora gushya gusa abantu nyine babyibajijeho. And for me ntago nabangu mfite amakuru adasanzwe, gusa icyo twe duhamya nuko nk'umukozi w'Imana kwatura amahoro ku butaka kandagiyeho, kwatura ubuzima, kwatura kongera kubaho, kwatura kuzamuka, kwatura gukomera, numva biri mu nshingano z'umukozi w'Imana. Biri mu nshingano z'umukozi w'Imana kwatuza akanwa ke ayobowe n'Imana akatura ubuzima. Ariko buriya yazana dusengeye igihugu cyacu ko nabonye kibasiwe n'abantu bari kugenda ingo zisenyuka. Yazadusengeye naho afite ububasha buhambaye, kuma mbona amadivorce ari menshi cyane. Ikibazo cy'ingororo zisenyuka, ugiye gusenga ntago wasengera igihugu kimwe, numva ko wasengera isi yose. Ariko mu Rwanda ntago byari bikunze kubaho cyane. Urumva mu bihugu bya Afrika twebwe nibwo bino bihe byo gusenya ingo biri kwinjira, kandi ingo ziri gusenyuka ku muvuduko ukomeye cyane, kuko uko waba uri umuhanga kose urugo muri no myaka turimo ruri very tough. Ngo ruragoranye cyane kubera yuko ubundi amahame shingiro urugo rwari rushingiyeho kugira ngo rushobore kubaho, kandi ayo mahame shingiro akaba akomoka mu ijambo ry'Imana, kuko urugo rwa mbere rwabayeho rushinzwe n'Imana na Adamu na Eva, kandi Adamu na Eva baremwe n'Imana. Urwo rugo rero rwa mbere rwagize ibibazo birumvikana of course, ariko amahame shingiro yari ariho nuko ihame ryari uko umugabo akunda umugore, umugore akagandukira umugabo. Rero isi kugezemo environment turimo irasenya amahame shingiro, ku buryo abana b'abakobwa bajya kubaka ingo adafite muri we kuba yagira umuntu n'umwe kuganduka no kubaha, uretse no kuba yakubaha umugabo we, nta nubwo muri kamere ye kuba iyo nshinga yize. None bigatuma urugo rutabasha gushoboka, kandi urugo n'urwo abantu babiri bashaka bose kubaka. Uko waba ushaka kubaka kose, umuntu muri kumwe atabishaka ntago mwakubaka, ntibikunda. Kubera ko niba ari ikintu gisaba gukorwa n'abantu babiri, umwe muri bakaba atabishaka, ntago biri bushoboke. Kandi noneho haze probability y'amadivorce yoroshe, kandi noneho muri mariage hatangiye kuzamo imibare myinshi, aho umuntu ashobora kujya muri mariage agambira imitungo kuri mugenzi we, ari yakurikiye. Nko uko yenda kose, uko wagenza kose, uko yaje akurikiye imitungo, nayibura cyangwa se akayibona azagenda, nayibura azagenda, nayibona nabwo azagira ute, azagenda, kuko nicyo cyagize ute cyamuzanye. Umuntu asigaye akora project batingiye kubana n'uriya mugabo afite amafaranga, cyangwa ngiye kubana n'uriya mugore. Hari n'ukundi kuntu basigaye babikora ngo mukabana, noneho akaba afite ukundi kuntu yabigenje ku buryo atahita abyara ako kanya, noneho mukabana nyuma akahita avuga ati dukore divorce. Gukora divorce ibintu byo gutandukana, abantu benshi hari ababikora kubera umwuka wa Satani. Wenda akajya kuba ku rugo abishaka,
ashaka no kubaka ariko kubera ubujiji n'ubwenge buke no kutajijukirwa neza biravuga ngo abantu banjye bararimbutse bazize ubujiji none ugasanga asenye kubera ubujiji kubera kujijirwa hari ibintu atazi bigatuma asenya ariko iyo afite ubushake bwo kubaka afite ubujiji yarajijiwe agira umwete wo kwiga uwo nta kibazo ariko hari n'umuntu usenya kubera ko ari project yashinze ni projet yapanze aravuga ati ngiye kujyana mbane n'uriya muntu tuzagabana ibyo yagize ute ibyo atunze cyane cyane bikunze kuboneka kubona abakobwa kuko muri no myaka turimo abakobwa nibo bafite ubushobozi bukigereranyije n'abahungu kubera ko umuhungu ajya gushaka sosiyete yakoze yoburije abahungu gushaka bafite icyo bafite ku buryo umuhungu atinda gushaka kugira ngo abanze abone ubushobozi bwo kuzatunga iki umugore azashaka mu gihe umwana w'umukobwa asohoka mu ishuri kubera ubwiza bwe cyangwa se n'izindi kriteriya agahita abona umugabo bivuze iki bivuze ko probability nyinshi abakobwa aribo bashobora kujya ku musore bamukeneye iki imitungo noneho niba umuntu yarapanze projet yo kuzajyana umutungo w'umuntu kwenda kose bizarangira bagabanye kuko hari umusore wabuze umukobwa bakundana kubera ko akennye yego nikigaragaza ko imitungo rero ifite ikintu ikontaho mu bijyanye na mariage y'iki y'abantu niyo umuntu gukena ko bishobora gutuma atabona umugeni bivuze yuko gukira ko umuntu bishobora gutuma abona umugeni no mu gihe umugeni aje atagatinze imitungo uko yenda kose bazarangira batandukanye uwo rero ntabwo atandukana kubera ubujiji ntabwo atandukana kubera ubwenge buke nta nubwo atandukana kubera umwuka mubi ngo umuntu umwuka wateye ingo atandukana kuko yari yo projet yapanze ahubwo adatandukanye n'uwo mugabo ni projet yabipfuye okay noneho tubwira ibintu bitatu ubona bisenya ingo z'abantu tunasoza utubwira ibintu bitatu bisenya ingo z'abantu yego the first number one yego gisenya ingo z'abantu yego kigenda kikaragira ku kintu cyitwa amafaranga yego umutungo umutungo kuba muke bishobora gusenya urugo rw'umuntu umutungo kuba mwinshi bishobora gusenya urugo rw'umuntu mu by'ukuri umutungo biri mu bintu bisenya urugo yego bavuga abanyarwanda ngo umugore uzamumenya ukennye yego nukena umugore akakwihanganira uwo mugore azaba ashaka kubaka kandi agukunda n'umugabo uzamumenya mwakize umugabo ukira akaguma mu rugo ntagende ubu nabo bari umugabo w'imfu mu bintu bya mbere bisenya urugo ikintu cya mbere ni iki amafaranga icya kabiri ikibazo cy'uburaya n'ubusambanyi biri mu bintu bisenya urugo direct irari kubera ko urwo rugo umuntu yubatse ariko rukagaragarwamo n'ubusambanyi ruba rurangiye kubera ko hari ubusambanyi bubiri butandukanye umugabo ashobora kujya gusambana abagabo mu buryo bateye iyo agiye gusambana ashobora kugaruka kuko abagabo gusambana kwabo biri mu buryo biri physically ashobora kwifuza akagenda agakora ubusambanyi ariko umugore we yagiye gusambana ntabwo ajya yirute ntabwo ajya agaruka rero ikintu cya kabiri gisenya urugo ni ikibazo cy'iki cy'ubusambanyi icya gatatu the third one ari nacyo cya nyuma gisenya kikarangiza urugo uko ibyo ngibyo bibiri icya mbere twavuze ko ari umutungo icya kabiri tuvuga ikibazo cy'ubusambanyi icya gatatu gisenya urugo kikarurangiza ni ibintu twita ibigeragezo ibigeragezo mvuga ni ibi abantu bashobora kubana bagahura n'ikibazo cyo kutabona urubyaro ibyo bikababera intandaro yo gusenya bashobora guhura n'ikibazo cy'uburwayi umwe muri bakarwara indwara iyo ari yo yose hari indwara nyinshi zitandukanye bikababera igisitaza n'igihato cyo kugira ute cyo gutana ibyo bigeragezo izo trouble zigenda zinjira muri marriage yarabayeho bitera iki bitera gutana ikindi kintu cya gatatu cya kane wenda kugira nsoze as addition nk'inyongera mu by'ukuri hari abantu bajya mu rugo purpose bari bafite atari ukubaka yani kujya mu rugo umuntu afite izindi expectation zitari ukubaka cyangwa ahunze no mu rugo cyangwa ahunze kuko hari impamvu nyinshi zituma abantu bajya mu rushanwa hari umuntu uhunga kubera ko iwabo bamutoteza hari umuntu ushaka kubera ko iwabo bamutoteza hari umuntu ushinga urugo kubera ko amagambo yabaye menshi hari umuntu ushinga urugo ko yasamye inda idateganyijwe
hari umuntu ushinga urugo kubera guhunga ubuzima bubi, yego hari n'umuntu ushinga urugo kubera ko akeneye kugira ngo azagereyo akire cyangwa se amererwe neza. Iyo izo expectation zitabonetse, uwo muntu icyo yinjiyemo aragikwitega agira ute agasohoka. Marriage rero ni umushinga wavuye ku Mana, bisaba abantu gusenga kugira ngo ikomeze, kandi marriage zirageramiwe ku rugero rukomeye cyane. N'abitegura kuzishinga babimenye ko zigeramiwe, kubera ko ni ahantu umuntu asigaye, abantu basigaye babarizwa aba atahishimiye, kandi ku kigero kinini, yaba mu bapagani mu bakristo, umuntu akaba mu bintu atishimye kubera ko yagize ute yabisezeranye. Rero bene data, ni ikintu cyo gusengera. Bambwiye ngo Apotre Paul Gitwaza gisengera, ntekereza ko nabisengera, ariko kamemu gusenyuka kw'ingo birakomeye, kuko afite umusemuzi bita niba ari Barbara, we ubwe yarasenye, kandi nyine ibyo yarabyakiriye. Gitwaza ko umusemuzi we yagize ute yasenye. Rero birakomeye, byafashe iyindi ntera. Ni ugusenga ukisengera, ugasengera umuryango wawe, ibindi Imana ikagenda irushaho kudufasha. Urakoze cyane Noah kubwo Thank you ikiganiro so much. cy'uyu munsi. Turabakunda cyane rero, mukoreshe ya comment, subscribe. Ciao ciao. Ibiganiro byacu nakagaruka. Thank you.